waba wifuza kuzamura YouTube channel yawe cyangwa izindi mbuga nkoranyambaga nka Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, Spotify, LinkedIn, Snapchat ndetse n'izindi nyinshi, vibandband.com nicyo gisubizo. Fungura account kuri vibandband.com maze uryoherwe n'ibyiza byayo. Ukeneye ibindi bisobanuro bariza kuri telefone ngendanwa vibandband.com. Isi kubere nk'umudugudu. Mu murenge wa Rwabicuma mu karere ka Nyanza, umusore arakekwaho kwica se bapfuye ibijumba. Urimo satani ntabwo ari gusa. Mu rukira rwo kuri wa kane, umwe mu bagize ubuyobozi bw'umurenge wa Kinzuzi mu karere ka Rulindo yafatiwe mu kabari ke harimo gusambana n'uwari umukozi we, biteza amakimbirane hagati ye n'umugore we. Yagahanga umugore usanzwe yicuruza yakubise icupa umugabo wajyaga musambanya ubwo yari atashye amuzaniye inkweto nshyashya. Imodoka yari ifite plaque RAF 847 yakoreye impanuka mu murenge wa Bumbogo igonga inzu ikomerekeramo abatari bake. Naho umurenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro, umugabo yagiye kwiba ari kuva mu nzu biramunanira ahita hasiga ubuzima. Abaturage bo mu murenge wa Kivuruga wo karere ka Gakenke barinubira ko ngo bakatwa amafaranga y'ejo heza ku ngufu. Naho mu karere ka Nyamasheke, abasore babiri basinze umwe akubita mugenzi w'umukoropesha ahita yitaba Imana, undi nawe aratoroka. Abaturage batujwe mu mudugudu w'icyitegererezo wa Nyundo mu karere ka Gakenke babangamiwe no kuba mu icuraburindi nyuma y'aho amatara amaze igihe yarapfuye. Jesus is Lord!